Nitwa Munyengabe Sabe Murungi nkaba ndi umunyamakuru nkorera igihe nka editor nka news editor. Urakoze. Natangiye itangazamakuru mu 2010, natangiriye ku nyarwanda.com, natangiye ndi umunyamakuru, bigeze nyuma nza kugirwa editor, nabaye news editor mu 2012, amaze hafi imyaka, donc ni imyaka ibiri, nyuma narakomeje ndakora, ubwo twakoranaga bagiye bavamo, noneho nsa n'uhagarariye team y'amakuru. Nyuma mu 2014 itangira ndahava njya gukorera igihe ari naho ngumbarizwa, ariko mu 2014 nakoze igihe amezi make kuri Magic FM na radio presenter, nyuma nyine ntibyakomeza ngaruka muri bya bindi nabaga mu ari nabyo nkora. Icya mbere ni uko itangazamakuru rikorera kuri internet, lakini nawe ujye ubibona, mbona rimwe na rimwe mushyiraho ibiganiro kuri YouTube na ku zindi mbuga mukoresha. Itangazamakuru riri rya rikorera kuri internet riri gutera imbere cyane ugereranyije no mu 2008, ari nabwo ibinyamakuru bya mbere byatangiye gusohoka rikorera online. Hari iterambere rikomeye rigaragara ku buryo byumvikane ko nko mu myaka nk'icumi iri imbere tuzabona ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ikintu kimwe mbona mu gihe mazemo ni uko itangazamakuru rikorera kuri internet ryafashije igihugu kumenyekana cyane hanze. Mbere habaga ibinyamakuru byabaga za kinyamateka, wakibonaga rimwe mu kwezi, cyangwa twa tunyamakuru duto bitaga hobe bazanaga mu ma primaire na secondaire mu bana bato, kugira ngo bagire umuco wo gusoma banamenye amakuru, ariko muri side y'abana nabyo byabonekaga gake. Ariko internet aho itereye imbere mu Rwanda, itangazamakuru rikayoboka kuri internet, hari ikintu kinini bya contribute mu iterambere ry'igihugu ndetse n'iterambere ry'itangazamakuru muri rusange. Kureba aho itangazamakuru ryatangiriye byo ni birebire cyane, kuko urabizi rirakuze cyane ugereranyije n'imyaka ndimazemo cyangwa iyo mfite, kuko navutse rihari, usibye ko ryakoreshaga uburyo buri arikayike, ariko muri iki gihe hari uburyo buteye imbere mu mwuga. Gusa kimwe mbona ni uko hari iterambere rinini rimaze kugaragara. Nkanjye maze uyu mwaka ni uwa karindwi ndi mu itangazamakuru, nkurikije ukuntu mbere byari bimeze nkareba n'uko ubu ngubu bimeze, hari impinduka. Byonyine interineti dufite yoroheje ibintu, ushobora kuba wakohereza inkuru mu makuru ya Royal TV uri Cyangugu igatambuka, cyangwa bakagunyuzaho live uri Cyangugu nabo bari muri studio. Byumvikane nyine ko bigaragaza impinduka nini ihari mu itangazamakuru. Itangazamakuru n'imyidagaduro naryo riri ku rwego rwiza, usibye ko rudashimishije, habamo utubazo, habamo ibyiza, ariko hanini usanga ari ibibazo. Impamvu hagaragaramo ibibazo cyane n'intege nke mu bunyamwuga bwa bamwe ni uko abantu babikora ahanini ntago babyize, ahanini ntibanize, nta bumenyi bafite, kuko gukora itangazamakuru si uko warabyize gusa, ahubwo bisaba kuba ufite bwa bumenyi bw'ibanze kugira ngo ukore uwo mwuga. Byibuze se warahuguwe, byibuze se hari ubumenyi rusange ufite muri géopolitique, muri ekonomi, cyangwa se muri iyo myidagaduro, ku buryo ibintu ukoranye n'ubisobanukiwe unabyumva, ku buryo utabeshya abantu. Mujya mubibona hari inkuru nyinshi ziba zihari zibeshya abantu cyangwa zigoreka ibintu, ariko mu by'ukuri hari ukuri kutavugwa cyangwa kuvugwa nabi. Icya mbere kugira ngo inkuru ibe inkuru ni uko kiba ari ikintu kidasanzwe. Donc inkuru si uko bajya babivuga bavuga ngo si uko imbwa yariye umuntu, ahubwo ni uko imbwa umuntu ari we wariye imbwa, nibwo ibi nkuru. Donc kigomba kuba ari ikintu kidasanzwe, igomba kuba ari sije ifite akamaro ku bantu bari buyisome mu buryo buri educatif cyangwa mu buryo buri entertaining, urayisoma uyishime cyangwa uyisome uyimenyeremo. Donc ni igitekerezo ufite cy'inkuru ushaka gusangiza abantu, noneho ukacyandika mu buryo bw'amagambo, ariko kigomba kuba gifite intego yo gushimisha, yo kwigisha, cyangwa se yo gukosora, hanyuma ukadevelopa inkuru yawe. Mu kudevelopa inkuru rero bisaba kuyishyira, kuyigabanya mu byiciro bitatu. Hari icyo bita umwinjiro w'inkuru, hakaba no kuyisobanura mu buryo bura, donc kuyiha igihimba, icyo bita body mu Cyongereza,
ukayiha igihimba nko bavuga ngo umutwe akaza intuze akaza n'amaguru n'amaboko ari nacyo gice cya gatatu cy'umubiri donc ugomba kuba ufite igihimba ari nacyo kibamo ibintu biri habamo facts habamo donc ibimenyetso akabamo n'ubusobanuro bwibitse ku nkuru hanyuma ukayihana umwanzuro inkuru yawe igasozwa ukayisinya nibyo nibyo nta bindi ikintu cy'ambere bimpa akazi gakomeye cyane bimpa guhora ntekereza gukora cyane bimpa guhora ntekereza kudakorera mu Rwanda gusa kuganya no hanze nyirango agiye ubibona hari ama international news coverage nagiye nkora muri Benin muri Kenya ibyo byose ni ukugira ngo umuntu aranire kujya imbere guhora imbere y'abandi ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba gusoma cyane ibindi bitangazamakuru bisaba gukunda ibyo bintu ukora ukagaragaza itandukaniro utandukaniyeho n'abandi kuko n'abantu benshi bandika ariko ahanini usanga abantu bandika muri itangazamakuru ryacu cyane cyane n'iy'imyidagaduro ari copy and paste barebye ikiganiro cya Lucky uryo kimeze nawe aratekereza bwiye boss watari ko kubera iki tutakora ikiganiro kimeze gutya ariko yahereye kuri concept ya Lucky n'urugero mfashe nawe akagenda gakora iki noneho umuntu nawe afite website igitangira cyangwa se imaze igihe ariko yananiwe mu rugendo arebye inkuru yanjye cyangwa yindi muntu wiyumva mu kwandika akopiye ibyo yakoze abishyiziwe mu buryo kugaragaza ko nawe yakoze ariko ibyo ngibyo finally bizakugaruka niba uri umunyamwuga kuko nta ibyo uri muri aha bantu ntabwo ari byo byawe ntabwo ari wowe bisaba kuba wowe ugakora cyane ugakunda ibyo ukora ukaba positive ukanagira intego nibyo ngibyo muri filime rero mbona bitandukanye n'umuziki ari nabyo nawe ubamo cyane nubwo njya mbona mu kiganiro utumira ba filmmakers n'abakina filime muri filime bitandukanye nuko mu myidagaduro y'umuziki bimeze twebwe abantu basa naho birekuye bayoboka inzira y'ubustari ari nayo bose baba baharanira ariko abo muri filime basa naho bihishe ntabwo umuntu ababona ntabwo bafite ya exposure umustari yakagombye kuba afite mu by'ukuri barazwe basebure koko murabona n'abantu bakora ibitangaza hano hanze barakunzwe ni benshi bakora barwasa ni benshi bakora ibintu bikomeye muri sinema ariko ntabwo amazina yabo akomeye ntabwo amazina yabo ari hanze ntabwo bayacuruza ntabwo tuyabona mu gihe niba ari umuririmbyi Swati ni Bulavan ni Charina Nina abo ngabo urababona barigurisha barigaragaza barishyira ahantu hose bara marketing ibintu byabo ariko muri filme ntabwo tubabona sinzi ikibazo gihari twebwe iwacu mu mujyi mu muziki ni mwumbarizwa cyane sinzi impamvu ari twebwe bigaragara cyane kurusha muri film fashion iratera imbere cyane hari igikorwa mperutse kwitabira cyitwa Collective Rwanda ushobora kuba warakibonye byabereye muri Serena na First Lady yarakitabiriye cyahuje abanyamideli abahanzi b'imideli bakomeye aba fashion designers bakomeye mu gihugu barimo ba Sonia Mugabo barimo ba Hot Basso harimo ni benshi batandukanye Inzuki Designs ubona ko bari noneho bari kuri level irenze cyane umuziki bakora ibintu biri bikurwego mpuzamahanga bitandukanye nuko muri mu muziki dusa naho twigana iby'abandi twigana ibyo muri Nigeria twigana ibyo muri Uganda twigana uburyo Rihanna akina mu ndirimbo ye uburyo donc ibintu nk'ibyo ariko muri fashion ubona ko niba ari igitenge uri bwambi ku muntu yakidode yakidesigninze kandi noneho akagishyira kuri standard ire international ngira ngo Lucky ubona ibintu wenda ni urugero mfata umu fashion designer witwa Sonia Mugabo afite brand ikomeye afite brand izwi cyane muri Afrika baramutumira mu bikorwa bikomeye cyane muri Afrika akajya kugaragaza uburyo u Rwanda ruhagaze muri fashion industry akajya kugaragaza ibintu byakorewe mu Rwanda bo ibintu bakora ukoresha ubwenge ntabwo wigana kuko wiganye nta muntu wagura ibintu byawe mu muziki cyangwa twiye kwigira kuri fashion ni industry yatangiye nyuma y'umuziki hano mu Rwanda ariko ubona ko iraturenze cyane igeze kure mu muziki umuziki wateye imbere ubona ko bakora video nziza mujya muzitambutsa urazibona nziza cyane zifite karite ariko umwimerere zifite umwimerere ni nkeye niyo mpamvu uzabona imwe yagize views miliyoni ntabwo ari uko irimo abakobwa beza kurusha izindi ahubwo ni uko nawe ubwe yayikoreye yayigiye isoko aba muri Press One cyangwa mu yindi label ntazi muri Amerika
abana yo na Medina no muhanzi utiyoroje hano mu Rwanda ni Ben Rwanda yimvuze asohoye video ariko arimo arahana distance na Medi kandi no bagafashanya mu gusunika yandirimbo mu gihe abari hano Kigali asohora video uyu munsi yabone failinze aje gahita asohora indi nayo ya failinga gasohora indi byakonga gahita yicara ni ikibazo ikindi noneho kinakomeye ni kutagira udushya mu bintu bakora kudahinduranya ku buryo umuntu abona yuko hari umwimerere wenda no rugero wa Dream Boys itandukaniye na Urban Boys muri acting mu ndirimbo cyangwa mu buryo bambara cyangwa mu buryo baririmba cyangwa mu buryo bamamaza umuziki wabo ikindi noneho mbona gikomeye iki kibazo nuko nta muhanzi ufite team imufasha ku marketinga umuziki we ari nacyo kintu abahanzi bo muri East Africa baturusha Kenya, Tanzania, Uganda usanga nubwo Good Life bagira ibintu by'akajagari muri bo ariko hanze yabo bafite team ibafasha kugurisha wa muziki kugurisha ntago mvuga kujyana ku isoko gucuruza amasede kumenya kudiringa n'abafatanya ibikorwa batanga amafaranga kumenya kudiringa n'abafana kumenya icyo bakeneye nyuma y'iyi ndirimbo bakeneye imezite publique hanze niki ubu ngubu gikunzwe ku isoko mpuzamahanga ku buryo iteka baduhora imbere ariko twebwe duhora twigana ahubwo ibyo none byo Good Life yakoze kandi nabishobora kuba yabikoze bivanye muri Jamaica none twebwe turimo turakopera ibyo bakopeye mwaka wa 2016 kuri ngiye wari imigisha nungutse ibintu byinshi buriya ndanasenga cyane nkuko nawe usenga wari yari imigisha ni nawo nateye imbere cyane mu itangazamakuru nabashije gutumirwa mu bihugu byo hanze njya gukora gutara amakuru ntumiwe atari uko nitumiye ni ikintu nyine wumva ko ni cyiza aho ni muri side y'itangazamakuru no mu buzima busanzwe nateye imbere hari ibikorwa byinshi nagezeho byiza kandi bitanga icyizere ku buryo bikomeje kugenda neza nyagasana kama umugisha imyaka ikurikiyeho nk'itatu nazaba ndi muri kimwe mu binyamakuru mpuzamahanga Inshallah. Mu 2017 nifuza ko uyu munyarwanda yakomeza gukunda igihugu. Mu 2017 uyu munyarwanda agaharanira gukora icyiza, agaharanira gukora ikintu kimuteza imbere, agaharanira kubaho neza. Biragoye kubaho neza kuko ibintu byarahindutse nk'uko Tom yaririmbye. Amafaranga kuyabona biragoye, kubona nacyo cyagura nacyo biragoye. Bisaba gukora cyane. Kuko urebe nko muri 2016 ibintu byari bihenze cyane aho kuba byari bihenze cyane nuko noneho muri 2017 bizahenda kurushaho 2018 bizahenda kurushaho cyane bivuze ngo bisaba gukora cyane no kwihangira imirimo nkuko babitubwira mu nkuru nanditse izagize impact ni nyinshi kiragoye kuba ntahita ngisubiza ariko hari abarwiyemezamirimo bakizamuka muri kote y'ubugeni nafashije nakoreye inkuru haruriya bita Girihirwe Fabrice niba ntibeshye arashushanya namukoreye inkuru anabona exposure mwaramuhamagaye mu kiganiro harundi musore umwe ukora amatara muri Ntuze nawe naramufashije donc izo ni inkuru ngiye ubwanjye numva ko kuba nayimukoreye lucky akamubona nawe akaba interested muri we akamutumira akamushyira kuri televiziyo banumva ari ikintu gikomeye ikindi nuko hari inkuru nakuye hanze y'igihugu nazizana mu Rwanda uyisomye akagira ikintu akuramo cy'ubumenyi cyangwa kumenya uburyo yipositiona muri Afrika muri sa muri mu gice cyaye mu donc mu buryo bwa economy cyangwa se mu buryo bw'uko agomba kubaho ngira ngo rezo giye ubona hari inkuru nakoze mvuye ikotonu y'ubuzima abantu muri kotonu babayemo butandukanye no mu Rwanda buri umuntu utaragera hanze igihugu abatekereza ko Rwanda ari igihugu kibi cyangwa ari ahantu habi ariko mu Rwanda ni ahantu heza mu Rwanda ni ahantu haba umwuka mwiza kurusha ibindi bihugu haba uburyo ubutegetsi buryo ibintu bipanze uburyo ubuyobozi bukorana n'abaturage n'ibintu bipanze neza nta muntu wagusaba ruswa ku manywa y'ihangu ariko muri Benin narabihasanze ibyo bintu bibizanye ukabyereka umunyarwanda akareba uburyo hanze babayeho babayeho nabi kurusha mu Rwanda mu Rwanda tubayeho neza arushaho gukunda igihugu bivuze ngo nagize umusanzu mu iterambere ry'igihugu ubutumwa naho abanyarwanda nuko icya mbere nuko bakomeza gukurikirana akazi dukora bakadukosora kuko ahanini
iyo umuntu ukora ukora rakose ukosa n'ukora ntabwo wakora wakosa utakoze ikindi bakomeza gukurikira igihe.com ni ikinyamakuru cya mbere gikorera online mu Rwanda komeze badukurikirane basome ibintu byacu aho tutakoze neza badukosore twakira ibitekerezo igihe cyose murakoze cyane lake.